Ukubera iki? Mu mirire, mu migaburire, mu bana bacu, noneho bikajya no mu bakuru, habuze iki? Ndababaza, nimwe mbaza, mayors, ibyo mvuga murabibona cyangwa ntabwo mubibona? Eh? Murabizi, murabibona, murabyumva, cyangwa ni uguta umwanya? Reka nze mbegere niba ari byo mushaka. Murabibona, ntimubibona? Birahari. Kubera iki? Microphone we. Ushaka ko twumvikana? Muraza kunyihanganira, narambiwe amadisikuru, ntabwo nshaka ko tuganira. So, mumbwire ikibazo ni iki? Hmm? Ni iki? Nta nubwo mwumva? None biriya byo murabyumva iyo muri murandeba, murambona, eh? Muranyumva? Ba mayors bari hehe? Muranyumva? Ni iki ikibazo? Ni iki ikibazo umuntu yahora asubiramo buri munsi? Ni iki? Abana bakirwa ku mihanda ntibajye mu mashuri, twarashyizeho uburyo buri mwana wese agomba kujya mu ishuri. Ikibazo ni iki? Hmm? Ni uko mukorana n'abo mudashaka, mutishyiriyeho? Ntagira unsubiza. Ndabaraza hano mutansubiza. Turashaka igisubizo kugeza aho tukibonera. Mumbwire. Abandi nidutaha, mwe muraza gusigara hano aho muri bujye mutanshubije. Ikibazo kiba iki? Hmm? Ntabwo mujya kureba abo muyobora, ntimuzi uko babayeho? Ariko ubu ikibazo cya mbere ni aha gihera. Uyobora abantu adashobora kugira icyo avuga iyo bamubajije, ubwo nyine niho ikibazo cya mbere kiri. Ariko nababwiye ngo ntabwo muri buve aha ngaha mutanshubije. Twebwe turi buhave, ariko mwe ntabwo muri buhave. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Izi microphone ntabwo zikora, none akoresha iyo ngiyo. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nk'uko mubitubwira, ibibazo turabibona kandi mwarabitubwiye inshuro nyinshi, n'abayobozi batandukanye barabitubwiye. Ariko nyine nshobora kwemeza, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, ko twagize uburangare bwo kuba tutaragiye tujya mu baturage nk'uko mubivuga, tukumva ko gukoresha inama bihagije. Ariko ubu ngubu aho tugiye turi mu baturage, tubasanga mu ngo zabo, nubwo tubona twaragize ubukererwe, ubona ko bishobora guhinduka. Ngewe ni uko mbibona kandi nawe umwanzuro twafashe. Abandi ko biri hose, ariko barabizi iby'abaturage bararana n'amatungo, kirwara amavunja. Kurwara amavunja mu Rwanda, u Rwanda basigaye bavuga rwa mbere mu bintu byinshi ku isi, ubu murashaka ko bavuga no kurwara amavunja? Iyo mushaka, ikibazo ni iki? Ubu yabavugiye yarangije, mwe nta bindi mufite kuvuga, murashaka kurwara amavunja? Yes. Abakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Uko mugenzi wanjye yabivuze, nibyo koko, ikibazo turakizi kandi turakibona, munabitubwiye inshuro nyinshi. Ariko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, hari ingamba twafashe, twihaye n'igihe, ndetse n'abayobozi bakuru bari aho abandi barabizi. Twatangiye ibiganiro n'abo bireba Va mu bose. biganiro, va mu biganiro, jya mu bikorwa. Hari n'ibikorwa. Wihaye igihe, nyuma y'ikindi gihe, dukomeze. Erega ibyo mvuga bimaze imyaka, ntabwo hakiri igihe cyo kujya kuganira. Twihaye igihe, Nyakubahwa Perezida wa Muraganira ibiki si ko mubibona? Kuki mutajya mu bikorwa? Iki nta bikorwa biva mu kuganira. Kuganira iki? Muraganira ibiki bitazwi? Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nk'uko mubivuze, igikwiye ni uko dusohoka mu biro, kuko mu nzego z'ibanze Ubundi mubikoramo iki? Haba harimo iki? Hari iki mu biro mukoramo bibahezamo? Muba mubara amafaranga yababanye menshi? Ni iki? Ni ukongera tukajya kwegera abaturage kurushaho, kuko Mugomba kwegera abaturage. None se ubundi abaturage babashyiriyeho iki? Kuko Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, mu Ngo nzego mubasimbuke, mu barenge, mu banyure hejuru, nk'aya mashanyarazi yajyaga banyura hejuru, bakavuga ngo bayabona banyura hejuru gusa, ariko bo ntabwo bajya bayabona. Niko namwe mugenda nk'ayo mashanyarazi, mubanyura hejuru mukigendera. Ubwo rero, ubwo ndiho ndabibutsa ngo turaza kurwana muri iyi minsi rwose, mubyitegure. Ubwo ariko nzabageraho nabanje kurwana. Hari abandi bantu ndwaye hano nabo, abaminisitiri ureba nabo ntabwo bandusha imbaraga, nabo ndaza kurwana ndabo. Yes. Murakoze. Badakurikirana nabo. Yes. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ikibazo kirahari, turakizi, twarakimenye. Tugisaba imbabazi ku makosa agaragara. Ariko mukimenye ryari? Niyo mukikimenye, mukimenye ejo bundi, ikintu kimaze imyaka 10, 15 tukivuga. Tugiye gushyiramo imbaraga, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Murakoze, Nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Nk'uko mubivuga, ni ikibazo gikomeye kandi ubu twahagurukiye. Mu kwezi gushize, abayobozi batandukanye bacu nabo twakoranye umwiherero. Mu by'ukuri navuga ko wafashwemo ingamba ko muri uku kwezi kwa gatanu tutakabaye tukibana n'uyu mwanda mu baturage bacu. Ubu rero twarahagurutse kandi turizera ko mu by'ukuri iki kibazo tugiye kurangira, kuko kimaze kurambirana. Murakoze. Yes, ariko ubundi murawukunda uwo mwanda?